Reka twongere twizere ko mumeze neza cyane nkuhikaze ku rubuga Impinga TV nizera ko wakoze subscribe. Dufite breaking news y'umuhanzi Patient Bizimana birangiye ateye ubusiribateri ishot ni mu gihe kinini. Abantu benshi bakomeje kugenda bibaza ise Patient Bizimana azashaka ryari kimwe nk'ibindi byamamara abantu babareba hirya no hino, ndetse ubu nashakwa n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye biganjemo igitsina gore. Patient Bizimana rero ni umwe mu bahanzi bo kuramya no guhimbaza Imana mu ndirimbo zitandukanye, yamamaye cyane cyane mu gitaramo ngaruka mwaka kizwi nka Easter Celebration. Akaba rero agiye kurushinga n'umukobwa witwa Gentil uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. N'amakuru akomeje kugenda acaracara mu itangazamakuru bigiye bitandukanye. Amakuru ava ku rubuga impinga.com avuga ko umukunzi wa Patient Bizimana yitwa Karamira Uwera Gentil akaba ba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri leta ya Tennessee. Patient na Gentil bakaba bakomeje kwitegura kubana karamatane nyuma yaho imihango yo gusaba no gukwa bayikoze mu ibanga rikomeye cyane mu kwezi kwa Kamena 2019 ikaba yananabereye mu Rwanda mu karere ka Rubavu. Uyu Gentil yaraje ndetse na Patient yariyo kimwe n'abantu bake cyane. Ku itariki ya mbere Mata tugarutse nyuma gato 2018 mu gitaramo cy'amateka cya Pasca Easter Celebration Concert cyari cyatumiwemo icyamamare Osnatch Kalu cyangwa se Snatch wamamaye mu ndirimbo I Know Who I Am. Patient Bizimana yaje kugabirwa inka na se umubyara ni Munyaribanje Leonard. Imbere y'imbaga y'abantu bari bitabiriye iki gitaramo aza gusaba uyu muhungu we ko bibaye byiza yagira icyo yibwira umwaka wa 2018 ukarangira nawe afite urugo rwe. Icyo gihe rero inka yamugabiye yari ya kabiri kuko mu mwaka wa 2017 yari yaragabiwe inka na se umubyara mu gitaramo cya Pasca n'ubundi, dore ko buri mwaka Patient Bizimana akora iki gitaramo. Hagati aho ngaho rero Patient akaba avuga ko zimwe mu nshuti ze za hafi azitangariza ko mu mpera z'uyu mwaka wa 2020 aribwo agomba gusezerana imbere y'Imana n'umukunzi we. Ni nyuma y'uko benshi rero bagiye bibaza batese Bizimana azakora ubukwe ryari, ariko birangiye abukoze nyine gusaba no gukwa byabereye Rubavu aho uyu musore yakuriye yakiniye umupira aho yatangiriye gucurangira. Byinshi cyane tuzakomeza kugenda tugarukaho kuri ubukwe bwa Patient Bizimana wanavuzweho gukundana n'umukobwa w'intumwa Yosua Masasu Deborah Masasu nawe wanakoze ubukwe. Tuzakomeza kugenda tubigarukaho, hari benshi bagiye bavugwa ko bakundana na Patient Bizimana. Tuzakomeza kugenda tugaruka ku nkuru z'urukundo rwagiye ruranga Patient Bizimana umunota ku munota kuko dufite amakuru menshi cyane. Tuzagenda tugaruka kuri uyu musore ugiye kuba akora ubukwe. Gusa ikigenzi nyine nuko inkweto ibonye yayo Karamira Gentil umukobwa mwiza bigaragara ku mafoto ndetse kuri Instagram akoresha iri zina n'ubundi Karamira Gentil akaba rero aba muri leta ya Tennessee. Tuzakomeza kugenda tugaruka kuri izi nkuru zitandukanye z'urukundo rwa Patient Bizimana. Hagati aho ngaho ushobora gukora subscribe tukazakomeza kugenda tubana ukareba n'izindi nkuru twagiye dukora mu biganiro byacu bitandukanye dushyira ku Mpinga TV, harimo n'ikiganiro Ubwiru bwa Bibiliya. Tukomeza kugenda dusubukura nyuma y'ibi bihe turimo.